Twagiye kuri Rayon rero. Mutangazagiye ejo twari twararikiye abantu, tuvuga tuti hari inama zagiye ziba. By'umwihariko twahera kuri iyi ngiyi y'abahagarariye ama fan clubs. Rwose ama fan clubs ya Rayon Sport hari afite ibyo aganira ku giti cyayo, ariko no kuganira ku mikoranire y'inzego ziyoboye na Rayon Sport ndetse ziyoboye Rayon Sport. Ariko Ubwo mbwiye ni fan board club na perezida association. yaraje? Ninde? Perezida yagiyemo inama? Oya, ntabwo yari yemewe kuyijyamo. Nta Yari yaba iyabo. uwa board, yaba uwa association, ndavuga Tadiyo cyangwa Muvunyi, nta wari wemerewe kuyijyamo. Yari inama y'abayobozi ba fan club, ubwo ni fan base. Nta muyobozi wa komite Nta n'umwe. muyobozi wa komite n'umwe wari wemerewe Yari kuyijyamo. ibyabo byo gusuzuma ibyabo. Aha. Kuko urumva ni abantu nibo batora, sibyo? Nibo bagize- Nibo banyamuryango b'inteko benshi rusange, benshi b'inteko muri bo. rusange. Nibo ba nyiriki. Benshi muri bo. Kubona rero Rwaserera yegere yegere muri komite ebyiri, board ndetse na komite ya association, buri gihe nta gisubizo biri gutanga, ndetse n'ibyo bari biyemeje mu nteko rusange byo gutumiza inama ishyiraho akanama k'amategeko bitarakozwe n'inzego zigomba kubikora, baravuga bati: "Se aba bantu ko badusuzugura kandi Unabivuge neza, ni nabo batanga imisanzu. Ni nabo batanga imisanzu." Ni nabo Miliyoni baza 7 kuri stade miliyoni 7 ku za buri bwinshi. kwezi. Baravuga ati: "Ni gute aba bantu badusuzugura, bakatugaragaza gute, yaba komite ya association, yaba komite ya board, ni gute badusuzugura kandi ari twebwe tubashyiraho, ari natwe tugena ibizagirwaho?" Kurumva muri komite, muri inteko rusange basabye ko hagomba gutumizwa inama yo gushyiraho amategeko, yo gushyiraho kabine yaziga amategeko ya Rayon Sport. Uwari watumije inteko rusange icyo gihe ni board, ubwo ni Muvunyi. Babihaye Muvunyi ko ari we ugomba kugira gute, kuyitumiza. Muvunyi ntiyayitumiza, cyangwa se board ntiyayitumiza. Urumva, urabyibuka ko yatumijwe na Tadeyo. Itumijwe na Tadeyo, Murenzi Abdara aravuga ati arabihakana, aravuga ati: "Ibi biri mu nshingano za board," nyamara board itarigeze igira gute, ibikora. Aba bantu ba fan base rero baravuga bati: "Ibi ni agasuzuguro. Ubwo buyobozi buzajyaho bute, cyangwa se iyo nteko rusange yo gushyiraho abayobozi buzajyaho bute, ko iyo nama yo gutora amategeko, yo gushyiraho abanyamategeko batwigira amategeko, idatumizwa na Muvunyi?" Tadeyo nawe yayitumije avuga ati: "Hato batazagira ngo ni njyewe wakomeje wenda kugundira ubutegetsi, reka ntumize iyo nama turebe ko twakwiga twashyiraho ako kanama k'amategeko." Urabyibuka ko board yari igizwe na Murenzi Abdara na Sadati. Urumva, abo nibo bagomba kwitabira ako kanama. Ku ruhande rwa komite ya association ari Tadeyo na Prosuperi, hanyuma muri fan base harimo Norbert na wa mudamu. Urumva, Tadeyo abandikiye kuri wa munsi, wibukire ibiretere twasomye, Murenzi Abdara yanditse mu izina rya Muvunyi avuga ko ibi bitari mu nshingano za komite nyobozi gutumiza ako kanama, ahubwo board biri mu nshingano za board. Ariko board ntiyari yarigeze ibikora, ndetse ntiyigeze inabikora. Ubwo rero abo muri fan base baravuga bati: "Ibi birakabije." Bakareba nanone ngo imikoranire ya komite ya association, perezida ndetse na visi perezida, bakabona nabwo ukuntu baterana hejuru hasi, hejuru hasi hejuru, bakavuga bati: "Ese iyi miyoborere yo iteye ite, iratuganisha hehe?" Bakaba rero ariyo mpamvu bateranye biga ku mikorere n'imikoranire y'inzego z'ubuyobozi bwa Rayon Sport, nk'uko wari ubivuze. Bakora inama, ariho nyine bagize imyanzuro bafata yo kuvuga bati: "Dusabe gutumiza inteko rusange." Ya, iyo nama rero ikaba yarabaye ku wa gatandatu, tariki ya 1 y'ukwa 11, ibera hariya aho bita Hani ini Hanika, muhanda ari Irunda rwose ku Kamonyi, iyobowe na Dr Uwiragiye Norbert, umuyobozi wa fanbase. Bimwe mu byo baganiriyeho rero simbitindaho cyane, ndajya kuri iki cy'imikorere n'imikoranire y'inzego, cyane ko bari bafite kwemeza inyandiko mvugo y'inama ya fanbase yari yarabaye, kurebera hamwe uko fan clubs zihagaze, harimo no kurebera hamwe ko ubufatanye n'umufatanyabikorwa wabo. Icyari gikomeye rero ni icyo ngicyo cya nyuma baganiriyeho, imikorere n'imikoranire y'inzego za association Rayon Sport, aho bagombaga kureba rwose uko kuri iyi ngingo bihagaze. Baza gusanga rero bayiganiriyeho, Leonidas, ku bari bahari. Hari ibiri mu nyandiko y'iyi nama ari byo tugiye kubasomera, ariko hari n'ibyo baganiriye aho bivugwa ko bo ubwabo indani bemeranyijwe ko rwose aba bayobozi bose, yaba ba association Rayon Sport, yaba abayoboye board y'ikipe ya Rayon Sport, aba bose ngo bakwiye gusimbuzwa mu myumvire yabo. Ariko ibyo ni ibyo baganiriye interne mu nyandiko. Bo urumva nyine bashyizemo bya diplomasi biri aho bivugwa, vuga bati tudateza n'umwuka mubi n'imikinire ikipe irimo. Ibyo byo byakumvikana, ariko byanze bikunze urumva iyo unatumije inama y'inteko rusange idasanzwe ni uko hari ibyo utemera. Urumva mu bihari. Iyo ngingo ya nyuma uvuze ishyirwa mu bikorwa by'imyanzuro y'inteko rusange yabaye ku itariki 7, urumva? Ariho twabonaga ko batumvikana, ariko nanone bemeza ko ari utuntu bagiye gushyiraho akanama k'abanyamategeko. Ako kanama rero kameze nk'akatarashyizweho nyine, cyangwa se nubwo Tadeyo yabikoze, nawe yabikoze atari we wabiherewe uburenganzira, ariko akabikora nawe avuga ati: "None se ko abitwa ko babiherewe uburenganzira batari kubikora, reka nyitumize." Uwo Muvunyi ntiyayitumije, na Tadeyo yayitumije, board ntiyayitabire. Urumva Murenzi Abdallah nyine ntiyayitabire. Ubwo rero abo ba fan base bakabona ari nko guheza mu rungabangabo, mu gihirahiro umuryango wa Rayon Sport, bati: "Rero noneho Muvunyi, niba utaratumije ako kanama ngo gatore ayo mategeko, tumize inteko rusange idasanzwe." Aho rero niho wavugaga ko bivugwa ko bashobora kuba bavuga muri iyo nteko rusange bati: "Turabona inzego zanyu zarananiwe no kumvikana, ntizinaveho." Kuko niba dusanga muri komite nyobozi tugasanga harimo Rwaserera, wajya muri iyo board nayo ugasanga irimo, nubwo wenda banditse iyo diplomasi bavuga bati bari gukorana neza, ariko nabo barabizi ko imikoranire Ntibabemera, baravuga bati bose bagomba kugenda. Ndavuga mu mikorere, ubundi barakorana neza. Reka, reka, reka. Ubundi ngo Tadeyo yarabasabye muri proposal ko bategura bagashaka abamwuzuriza komite, ko komite ituzuye. Ubwo aho ni mu by'indani. Abisaba Mu nde? by'indani. Bitari mu rwandiko. Muri bariya bariya afite ko yakoze lobbying muri fan base. Akabisaba hatabaye inteko rusange se? Inteko rusange yazaza nyine ikaza ari kije kwemeza, sibyo? Abisaba iyi fan Iyi base fan iyi nama yari base yabaye yabo. Yari afite lobbying kugira ngo bagende babyemeze, bahita bazaza iyo lobbying iri mu nama y'inteko rusange. Urumva bamwe rero bahise bikoza agaca, baravuga ati: "Reka, reka, nawe ntagashoboye, nta nubwo ashobotse." Aturebye ibyo ajya gutangaza mu maradiyo n'iby'inama tuba twakoranye nawe biba bitandukanye n'imyemerere ya Rayon Sport, biragaragara ko nawe aravanga. Ariko bakikoma cyane undi muntu witwa Muvunyi ubatererana, akaza gutya akigaragaza umunsi umwe, ejo akabura. Muvunyi agahora. Ubwo mu magambo make udatinze, bose nta n'umwe bashaka. Bose nta n'umwe bashaka, barashaka Ngo babona komite nshya. Imikorere itanoze yabo bose. Yes, idafututse, haba mu murongo, haba no gasobanurira uko umutungo ukoreshwa muri Rayon Sport. Ku ruhande rwa Tadeyo Ariko se ntibisobanuka. Mwongera nkibaza. Ariko nanone ngo Tadeyo yafashe ingamba nshya, ubutegetsi aracyabushaka nawe. Oya, icyo mvuga, Faustin, inzira bari babinyujijemo yo gushyiraho akanama k'amategeko, nako k'abantu b'abanyamategeko babigira statut ya Rayon Sport yaba inoze, ari nayo ibaganisha ku gushyiraho inzego z'ubuyobozi bwa Rayon Sport, ko numva bitaba biciye muri iyo nzira, byazagenda bite? Leonidas, bose barimo barashaka, barimo barandikira RGB n'aba fan base, bavuga ati: "Dusubizeho inama nk'uko amatora ya kwa Jean Fidel yagenze," kuko nabo ntabwo barimo kwemera bano basaza uburyo binjiye muri komite yabo. Amakuru ahubwo ngewe ngeraho, Faustin, Ino ya board uburyo yinjiyemo, urumva ngo niba ufututse ko amategeko yabo barayohereje muri RGB, RGB yose yacishamo uko ari amategeko 18 yose irayanga. Faustin, ngewe amakuru angeraho Kubera ko iyo ivuga ko umuyobozi wa Rayon yakaba ari Tadeyo, ambwira ko ibyo ariko représentant légal Muvunyi, mu mategeko bari bagiye bapfushika, yagaragara ko Muvunyi ari we représentant légal wa board. Ibyo twarabisobanuye. Twarabisobanuye. Ariko igihe icyo mvuga, baravuga bati inteko ubuyobozi bw'inzibacyuho ngo nibwo bashaka. Nyine bagiye kuba bashaka kuvuga iby'agateganyo, bagategura amategeko. Yego. Ubwo biraba bihabanye rero na bya bindi by'akanama k'abanyamategeko. Nyine akanama k'amategeko azajyaho kashyizweho n'iyo N'iyo komite y'inzibacyuho. Kuko Faustin, ni ukuvuga ngo bananiriwe kumvikana izi nzego zombi, ntabwo Tadeyo ntiyagashyiraho kandi hariho board. Board nayo ntishaka kugashyiraho, kandi Tadiyo ari kuyobora Rayon Sport. Ni nko guhimana, reka mbyite Guhimana, bakabiterana aho bose ngaho. Bakabiterera aho ngaho. Niyo mpamvu bashaka Kugira ngo gucinga Rayon Tadeyo. Sport Si we aba ari we azaho Tadeyo ameze nk'uwihiritswe. Ihere mu Si gihe we ari we ugiye gutegura nk'ayo mategeko. Urumva, ubwo rero bose bakavuga bati: "Mwese twabonye ko muri abanyamafuti, muri kudindiza Rayon Turashaka Sport. abandi." Ahubwo turashaka abandi b'inzibacyuho b'ubuyobozi baze bw'inzibacyuho. gushyiraho ubuyobozi Rero bw'ubuyobozi. iyo nziracyuho Tadeyo arimo arayitegura, nayo niyo ugomba kuyiyobora. Oya, ariko ibyo ngibyo kuki se we Muvunyi atayitegura? Aho ngaho uri gushaka nk'uwerekeza ahantu hamwe. Buri wese nyine ubwo ari gushaka ingamba zo kuba ari we wazaba umuyobozi. Muvunyi kuba Ariko umuyobozi najya ntibyemera. Twirebere Faustinho, byari bikwiye muri iki gihe, cyangwa wenda bari kuzabiransa mu cyumweru gitaha cyangwa ikindi gihe? Ariko kwandika batumiza Nabyo assemblée niba birakwiye, bitaradindira, ariko. ni ukuvuga ngo Birakwiye. muri trêve nationale. Erega, nubwo iriya derby nayo ari amanota 3, ariko ikipe igiye kugira Oya, ubuyobozi, amategeko. Ndavuga icyerekezo kirambye. Oya, ndavuga Faustin, Faustinho, uburyo wenda biba byakozwemo bigatuma binasohoka. Kuko barabireba bakabona hari ibidindira. Ubwo nk'ibyo Bivuga bibazo ngo byose ikipe iba ifite byo ifite. kwishyura abantu, abatoza itarayihindura, ibyo byakabaye ari uko ikipe ifite ubuyobozi. Ninde washyiraho Siko umutoza bimeze? w'aka Oya, kanya? ubuyobozi burahari, ni Tadeyo. Oya, ariko urana ntabwo nawe ari gukora neza. Ari Wese wenyine. siyo mpamvu nawe Nawe yashaka interview ingufu. agahamagara ati, Nawe yashaka "Abandi ingufu, amaze nimuze." iminsi ahamagara bitwa Mike ngo bajye muri Urumva rero, komite. ushobora kureba utuntu ukavuga ngo ndashaka gutsinda iyi match ngo igezweho ntsinde, ariko nta cyerekezo cy'ahazaza ufite Cy'ahazaza. kirambye. Ahubwo aba ndabemera, aba nibo ba nyiri Ikindi cya kabiri rata rundi Aba bafite ikipe Faustin. ikeneye Ariko ejo nanone hazaza. Faustinho, ariko nanone bashobora Oya, bashobora iyo gukinisha utumije inteko rusange itwara Urumva, 2 semaines, ntabwo kibi. Uretse ariko tuganire gakeya. Faustinho, bashobora gukubirana nk'uko nguko Rayon Sport yari imaze imikino itatu itsinda. Ibyo byose ndabisesengura nkabireba. Byashobokaga ko Rayon Sport yakwiyoruganiza, bakemera bakaniyunga, bagategura Oya, uyu mukino biragoye. Twabiganiye kenshi ko kandi kwiyunga ukabafasha. Kwiyunga direct byanyabyo byo Ah, kuvuga ese ngo prime nibatanga bose. Noneho rero n'ubundi kwiyunga nta kintu bariyunga. Ubwo rero bashobora None kuba bashobora gufatira Tadeyo mu kagote bati: "Iyi derby nayitsindwa noneho Yayikubitwa noneho nka cya, bitatu. turetse Tadeyo tukubirinde." mwabibonye ko Oya, naniwe ariko bo bababwiye. icyiza icyo wumva bashaka, Ahubwo ngerekane icyo mbashyigikiye, aba ba fan base reka mutangaza. nshyigikire Tadeyo. Tadeyo, wowe tegura umukino wawe wicecekeye. Uyu mukino nuwutsinda niwo uzayiyobora. Kuko uzagusunika. Umuhaye umuti. Ariko Kandi n'uwutsindwa fan base zivuga ziti yaba Tadeyo, yaba Muvunyi, yaba Oya, fan base saza ntabwo bose. erega Rayon Sport Nzayoboka. tutabeshyanye, Faustinho, Rayon Sport ni ugutsinda. Ibyo se uvuga ni iki? Rayon Sport ni Ubu n'umwuka ugutsinda. muze uhari ni uko batsinda. N'akuka gahari. Nuko batsinda. Ubuze Martin yajya gukritika. Ubu ntiwakritika, nibo bavuga bati: "Wowe Urimo urateza umwuka mubi." uri guteza umwuka mubi. Ndakubwiza ukuri, atsinze derby. Ubu gutsinda zino match eshatu zikurikiranye zimanuye yagize pressure. Atsinze gutya agatsinda derby, uretse abariyo kumuririmba bati: "Tadeyo ni wowe dushaka, Muvunyi ahubwo twe ikipe nta kindi cyakorwa." Tadeyo rero najya kurangarira nawe akajya kwandika mu mabaruwa, akajya muri za lobbying n'iki, ibi ngibi naba byihoreye, kuko niwe ubazwa Rayon Sport muri aka Nareke kanya umunsi Muvunyi. turiho. Muvunyi niwe aje gutumiza iyo assemblée zitumizwa ibyumweru 2. Abashaka ubutegetsi babushakishe, hanyuma we ashaka icyubahiro cyo mu kibuga, atsinde derby, baze urebe ibiba i Nyarugenge.